kuvuga ku muntu umwarimu wangishaga mu gatano secondaire primaire primaire wangishaga primaire hanyuma akajya ambwira ngo na nintemera ko turyamana azansinzi sinzajya mu gatandatu papa wawe umubara ikosa rimeze gute ikosa ry'uko yanze mama natwe akatwanga wumva umubabarira cyangwa nambabaza ubumva kwiye cyangwa ubu 50 kujya ku gisenyi reka tubare ko yaguhaye tubare yuko nagiye urumva wowe wowe munyura bwenge zawe urumva umuntu aguhaye mu 50 gusa ngo murebane gusa ni cyane akurebe gusa yes arangira kubasuzana kubaha ikazi nizere ko muri amahoro aho muba muri mu bice bitandukanye hirya no hino ku isi mukomeza kubungana neza mu byo mukora bigiye bitandukanye nitwa Patrick Mama wa ikaze mu biganiro byacu bitandukanye kigira tubageza abantu kuri Yawe TV wa utarakora subscribe urabikora kugira ngo nawe tujye twibanira 5 kwa 5 okay cyo mwamwibutsa kandi nuko ugomba kumenya niba uko ushaka kumenya amakuru yizewe kandi abagezweho mu ngeri zitandukanye hirya no hino ku isi ugomba gukurikirana website kugezaho amakuru yizewe umunsi ku munsi yawetv.com iyo ngiyo ni website kugezaho amakuru ikintu cya mbere ni amakuru nyuma yo kumenya amakuru ubumeze neza birumvikana ugomba kumenya kandi ngo ni hehe noneho nakorera umwitozo gana body max fitness usanga bagufasha kumera neza cyane ukikorera imyitozo yawe mu ngeri zitandukanye ubwo ni ukuvuga ngo muri make ushaka gym nziza cyane ushaka sauna ni massage swimming pool ni body max fitness turabigufashamo dore mu giporoso sanwerekeze Kanombe winjiye muri hili top gato y'umuso bwawe ubugeze kuri body max fitness bwamagare kuri 0788 85 81 41 tugwizo service mbangubwiye haruguru okay fresh nizere ko mumeze neza rero nkuko mubibona turi kumwe n'umukobwa tugiye kuba tuganira n'umukobwa mvuze ngo n'umukobwa kandi wabona ari umumama turi kumwe n'umukobwa tugiye kuba twiganira mumeze neza cyane amakuru y'iminsi yo vuze ngo amakuru y'iminsi ariko ubwo bavuga iki bavuga nyine uko muri iyi minsi warumeze muri iyi minsi warumeze iyi minsi yarangiye cyangwa iza iminsi yarangiye n'uyu munsi turimo ubwo biba bijyanye mbega biba bijyanye okay fresh sana meze neza ariko meze neza cyane naswaga nyinshi cyane biraho ugasatsi kawe kawe kameze ukuntu kubona agacyo wasizemo nakabita kandi ngo kubitamo nyine ukabona umuntu ni smart ubuzima bugakomeza kabisa wowe ntabwo uri nk'aba bari bajya mu masaro si gusukisha urabyikorera ku giti cyane no kubura ubushobozi no kubushobozi okay cyangwa no kurinda amafaranga no kurondereza nyine amafaranga umuntu ariko arondereza ko ntacyo afite ese ngo afite amafaranga ukarondereza umuntu afite dukenya ubwo akaturondereza kaba waterekana managing neza witwa ngo iki se witwa Mushimimana Clarisse Mushimimana urashima imana kweli uba cyane wabaga muri korali yitwa ngo iki yitwa Yasipi yabivuze kibwe mu cyankanya nibuye rya Yasipi Yasipi nibuye Yasipi nibuye rya Yasipi nibuye nyine rya Yasipi Gusa Yasipi si ikindi kintu kandi umva ari buye nyine rya Yasipi Yasipi ni iki nyine nyine iryo buye urumva ko iryo buye ni rya Yasipi ry'agaciro ni rya Yasipi ni buye ry'agaciro muri makeya ubwo biba birenze zahabu biba birenze diamant ibyo byose ibyo byose iryo buye rirabirenze okay fresh sana witwa Mushimimana Clarisse mu rugo ni Kigali se ayo mazina ya Mushimimana bya bigoye ko baravukiye mu murwa kabisa Mushimimana mu murwa murugo ni mu majyepfo mukarere ka Gisagara muri Kibirizi hafi okay hafi aho ngaho ndahabona mu majyepfo ari okay hanyuma Mushimimana none tuzaniye story sinano story mbazaniye niyo niyo ndi kwiga mu mwaka wa gatanu avuga ku muntu umwarimu wangishaga mu wa gatanu secondaire primaire wangishaga primaire hanyuma akajya ambwira ngo na nintemera ko turyamana azansinzi sinzajya mu wa gatandatu nkamubwira atari uko ibi ngibi ni uguhohotera umwana njyewe sinzageza igihe cyo gukura icyo gihe wari ufite ubwo bwenge mu mwaka kane ukaba wita inyuga wigaga uri mukuru ngira ngo nari mukuru kuko natangiye wenda afite nk'imyaka 7 urumva nari mukuru nuko ndamuhakanira neza neza ndamubwira ati rwose ubu ntabwo ari byo
noneho nusibiza nageze amanota yo kwimuka nzajya kuri directrice ndatayivugaga no kuri directrice nzajya kuri directrice hamubwire ko nyine washibuje nite mvuga byose nta na kimwe nsize aravuga atoki ati nta kibazo noneho ndaje ngiye nzabikoreho uzagenda nyine ari uburyo bwo kumpanga nuko akomeza gusaba ko muryama akomeza kubinsaba ikizamini kiragira gisoza umwaka nyine kimaze maze kugikora nuko mbona amanota arasohotse ari menshi nemerwa kwimuka naje kuvuga ati se ko mbona amanota njye afite yo kwimuka wansibiza ute nyine mwiryaho nyine kuko nagize amanota yo kwimuka atabona uko abigenza aravuga ati break hari ahandi hantu utegeye nanjye nujya pisigisi nanjye niho mutegeye ntabwo uzahorana icya leta ndavuga ati sekweri ntazakora icya leta kandi nawe ndi kuri lisite y'abazakora ngo ubure kuzavuga ndavuga ati mva twebwe twasenze imana we itari fayari kandi nzagikora nyine mubwiza ukuri nanjye ntabwo icyo gihe wari ufite imyaka ingahe jya gusaba ko muryama nafite imyaka cumi n'itatu nyine gutyo urumva nari muto cyane urumva nari ndenze ribu nuko nyine bigezeho nyine nanjye nkajya nigira gusenga kuko njye nakundaga gusenga imana nyine nayo nkayisaba abantu bavuga ati mana nimbona mvuye primaire nzamushima ibi byose ndi kubona ibi byose ndi kumva mu matwi yanjye nibiramuka bitabaye rwose nzagushima ikizamini kiraza cya gisoza amashuri abanza kiraza nyine wenda sinagize amanota ntabwo natsinze wenda ngo mvuge ngo najya kwiga segonderi nyine ariko naje mu ba kangahe mu ba gatatu urumva wakwiga nayini ni ukuvuga ngo njya kwiga segonderi nayini umuntu ubuzima ni danje mbi pariki aho ngaho amashuri icyo gihe wahise uyareka byaturukaga n'iki se ni ubushobozi ni imibereho imeze gute ni ubuzima bwari bumeze gute butuma uva mu mashuri kandi ni ubushobozi kandi n'ahantu twigaga hari kure cyane urabona ko wava hano ukagera ku Kanombe ugenda n'amaguru hari kure cyane kandi noneho wagera mu rugo ugahita ujya kwahirira inka ukabona ibintu nk'ihatari nyine ukagura wari ufite ababyeyi se wari ufite mama gusa hanyuma byaje kurangira utagiyeyo burundu byaje kugera igihe usubirayo byaje kurangira ntagiyeyo burundu kubera nyine ubushobozi ntabwo biba byoroshye ku myaka cumi n'itatu mwarimu ari kubwira ngo muryamane wajya guta ukabibwira mama cyangwa wabicikiraga agombaga kubibwira mama nta bintu bikaze birimo ahubwo ngewe naricikiraga gusa narebaga nk'umuntu mukuru nyine ingutaho wenda ufite nka makumyabiri nkavuga ati siko twigana nyine urabona muri karasi hari igihe haba harimo abantu bakuru n'abatoya hareba nk'abandi muri karasi nyine nkavuga ati rero mwarimu nkamuganiriza nyine ku bintu bimeze nkavuga ati mwarimu twigisha isomo iri n'iri ari nyine hari ibintu ari kumbwira kandi ngenda cyane mutoya ntabwo nabikora akambwira ati akambwira nkumva uzamwihorere turebe ati nagerageza kubikora ku ngufu uzambwire tumuteze leta ati gusa ujye wicukiranye ukabwira buri umwe wese nyine nawe akangira inama nuko nyine mama wajya guhimbwira kugira inama kuko ati niwe uzamuteza abantu ntabwo ari mama nawe wibwiraga ngo mukuru twigana uwo munyeshuri mukuru mwigana nyine wenda w'inshuti yanjye kugendana nyine nkabimubwira nyine akanjye nyine kuvuga ati wowe shaka akambwira nyine ati wasanga iterabwoba kumushyiraho atari ko ntabwo biba birenze nyuma ati urare wasanga ari iterabwoba ariko umubyeyi we ukaba utabimubwira hari ukuntu ushobora kubwira umubyeyi agahita aguhondagura ukavuga ati ahubwo wasanga wabikoze niyo mpamvu abana batajya babwira ababyeyi siko byagenze gutyo
Hajya bavuga ati babona ibuhita batabugu nabikoze. Niyo mpamvu abana batashobora kugira umubyeyi byose. Ashobora kuvuga nk'ikibazo yahuye nacyo akumva ahubwo ko yagikoze. Rero ugasanga umwana amubwiye nabi cyangwa se ugasanga aramukuruse uwasanga wabikoze nyamara nta gihamya afite. Ako ntekereza wenda kuba biterwa no kumubyeyi n'undi utamwisanzuyeho mutaganira cyane. Hari ababyeyi baba bakazi. Ushobora kubwira akantu gatonya akagusubirisha ubushya. Ubwo se byaratewe n'iki ingaruka zibivamo ziba ari izihe? Buriya rero ingaruka mbona ni uko ababyeyi b'abagore bituruka ku bapapa. Abapapa barabataye. Oh, ntabwo yari ariho yari yarabataye ariko ariho yari yaradutaye yigira hanze mbese utazi n'amerekezo y'uko utazi n'amakuru ye na mba mama araturera twenyine abo baye aca mu buzima nyine butoroshye nuko nyine papa yabo yabataye se ufite nk'imyaka ingahe ubwo ngubwo wari utaravuga nari ndi mu nda oh ubuse uramuzi yajyaga aza kubareba amakuru ye ahubwo abameze ate naje kumubona ngo arebe rimwe gusa nibwo amubonye ubu ngubu ku myaka ufite papa wawe amubonye rimwe gusa wenda naje kumubona aho rimwe nyuma arongera aragenda hanyuma aragenda agaruka sinzi ibyo yakoze bahita bamufunga Ubu ni hano. Ndabona ajya kumureba. Oh, none se wamenye ubwenge. Mama wawe akubwira ko papa wawe batandukanye yagiye kubera izihe mpamvu. Umunsi umwe mfite nk'imyaka itanu nabajije mama, bose mama, ubwo abandi bana bavuga papa, papa wanjye ni nde? Noneho abana b'imyaka itanu bakunda kubaza cyane. Namwe ambwira mukuru wanjye mukuru w'umukobwa kandi ari umwana rero naremeye biranshimisha cyane ngo tujye burya nanjye afite papa aje ndavuga ati papa araje ndamuyambira nyine cyane arambwira ngo genda njyewe ntago ngeze ndamenya ko yakubeshye nta data ngira kuva uwo munsi nkitangira nahise mvuga ko nta data ngira data yapfuye ukura ari ukubizi cyangwa ari ukubizi njya muri primeri Mama se ntabwo wajya kumusobanuza nyine yakomeje akubeshya akimbwira gutyo mvuga ko yambeshye byose ntabwo wongeye kumubaza noneho isaha ushobora kumbaza se papa wawe uramuzi burya ntabwo njya nkunda kumwibuka cyane burya wibuka umuntu wenda yakwitayeho akuri iruhande akuba hafi akumenyera buri kimwe ntabwo burya wakwita ku muntu utarakoretse niyo mpamvu mama wawe abamuha izo kondisiyo zigoye nyine zo kubarera mwenyine birangira ariko nyine papa wawe amutengushye ubu se ujya ujya gusura papa wawe cyangwa uravugutiye radiyo mukeye ntabwo ntajya najyaga njyayo mbere korona itaraza kuko ntagenda nyine nkamureba ariko numva ntago ariko avuga ati nyine nimwo kugenda gufasha umuntu wawe hirya aravuga ati reka ngende mure gukomeza ariko umuntu wawe hirya ntabwo nabwihaga agaciro ka data kubera ko utarigeze akumenya ukiri mutonya akakumenyere buri kimwe mukurane ntabwo wamwizera aho ukuriye se aho ubaye mukuru ugeze imyaka y'ubukuru ntabwo wasobanuje mama wawe noneho ngo byagenze bite ngo yabura umwana buri kimwe wamubwiye mbere ni ikintu akurana ni ikintu akurana cyane ku buryo arinda asaza akikiza ntabwo nongeye gufata uwo mwanya ngo mbaze umuntu gusa si uburakari si ukutababarira si ukugira inzika kubona yarakubeshye rimwe ugahita uvuga uti ntabwo bizongera oya nyine ubwo ngubwo ni uko nyine njye nabifashe niko umutima ntabwo wanjye wambwiye birangira utakimumaza kuri ibyo bintu tukajya tuganira ibintu kuba wenda mwarimu w'ukiga muri primaire ageze kusaba ko muryamana kandi ukiri na mutoya ibyo byatumye ni mu byatumye uvuga uti reka si ibintu byo kwiga wabireka cyangwa n'ubushobozi ingingo nyamukuru ntabwo ibyo ngibyo byaguca intege kuko ubuyobozi nabwo bukatubereye iyo umwarimu azanye nk'ibyo ukabona birakaze biteza ubuyobozi kandi ubuyobozi nabwo hari icyo gukora ntabwo ibyo rero byaguca intege cyangwa se byaca intege na buri muntu wese ingaruka zivamo ziba ari nk'izihe nk'uko yabikubwiraga ariko ukaba utabibwira n'ababyeyi ibyo se ntibijya bibaho
niyo gasanga umunyeshuri yabibwiwe ariko yatinye kubibwira ababyeyi nyine ngo bitagenda kwa kundi batubwira ngo n'undi bazavuga ko wabikoze usumva bwa buyobozi buzabageraho kandi wumva mubayishira oya icyo gihe nawe ibonye ari bizikaze birenze nyine kugira ngo ubone ko byakaze bigeze ku ruhe rwego yagushimije koko utubona ko ibintu byakaze oya yabivuga nabikora utubona bitarakara mbona nta bintu birenze birimo ari gukina cyangwa se abagira ngo arebe ko umwana ameze nabyo hari abantu baba bashaka gukinisha abandi ati reka ndebe uko uyu mwana aterereye akabivuga ariko adafashije cyangwa no kugukanga ese ubwo yakubwiraga ngo muryamane muri bubikorera ahagana he yabikubwiraga muri kumwe mwenyine uri mu ishuri yabikubwiraga he iyo nabaga ntashye ngiye nyine ko n'abana basohoka muri klasi biruka yahita akamuhamagara ukuntu muri klarisi muri mwana kubwira ndamutse ntashye abandi bana batashye mu yakubita nyine nkamubwira gutya kugira ngo mbumunsi nkamubwira ati reka ngende uwo munsi nzawuguha ningaruka mu gatondo nuko nyine wagaruka kongera kuvugisha cyangwa yarahitaga bireka yakundaga kumvugisha nyuma dutashye bikaba rimwe bikaba kabiri nawe nyine agahora abibwira ariko natahana n'uwo mwana nkamubwira ati se ko mwarimu yamambwira gutya ibyo ubwo bishatse kuvuga iki nkamubwira ati rero abarimu b'iyi minsi kuyitondera ntabwo ari abana beza urahari gukina ari kugushakaho hanyuma kuba muri ubwo buzima ugakura muri ubwo buzima amashuri kwiga birambye kubera ubushobozi ukuriye mu rugo papa wawe nawe utamubona bitewe n'impamvu runaka zamukuye ubuzima bukwigisha iki ubungubu mu rugo se ubungubu ibyo byose mu wawe wamusize igisigara ubu usubayeho gute i Kigali ukora iki ubushobozi bwo kubaho buraboneka bigenda bite ubushobozi bwo kubaho buraboneka umuntu arashakisha buryo iyo uri muzima ibintu byose bigenda neza ushobora kubona icyo kiyede ukagikora wabona utwaza imizigo ukayitwara ubwo rwa rubyiruko rwije na mu mirimo itandukanye rugiriye n'amazu nagira urubyiruko rero ni ukwikuramo ibintu bisa ubunebwe kuko naje gusanga buri rubyiruko rugira ubunebwe cyane ukagira ikintu cyo kwitinya ariko umuntu agomba gutinyuka kazi ni kazi amafaranga y'umunyagara abaho kandi nta kazi kuko aba kameze kose gapfa kuba kubona amaramuko ugomba kugakora kuko biba bigomba kugenda kabisa ndetse papa wawe umubara ikosa rimeze gute ikosa ry'uko yanze mama natwe akatwanga wumva umubabarira cyangwa nta mbabazi ugomba kwiga byangora mama wawe se iyo umuganiriye ujya ubimubazaho wenda ntabwo umubaza ngo ni izihe mpamvu zatumye agenda ariko ntabwo mujye muganira ku byo kumubabarira no kuba mwazongera mukabonana navuye tujya tubigarukaho cyane tuganira ibindi byazamura umuryango ibyo ngibyo tuba twarabuze kubyahise ntabwo twabigarura ni wowe mukuru mu rugo hariyo abandi benshi bakuru bakuru abandi bana si babashije kwiga cyangwa niba wabuze amahirwe gusa abandi nabo byaranze kubera nyine ubwo bushobozi iyo umuntu akuze aba agomba kwirwanaho ariko wa mugani w'ubuyobozi ubuzima bugomba gukomeza nubwo ayo mahirwe ataboneka ariko ugomba kuzakoresha andi uzabona neza yitwa Mushimiyimana Clarisse kuva guca muri ubwo buzima bwose uyu munsi ukaba wumva uvuga uti ibyo byose umuntu yakwibeshaho byanze bikunze buri rwego bitewe no gukora imirimo itandukanye umuntu aba avuga ngo nayikora biguhereye isomo nawe uha abandi isomo ry'impano utagira kumenya uwo uri we n'agaciro kawe ntabwo ugakura amaboko mu mufuka ugakura ntugire uwo uhanze amaso ntuhange amaso papa wawe ntuhange amaso mama wawe wowe ubwawe ukavuga ati ndishoboye kandi icyo ari cyo cyose nzagikora ntabwo i Kigali biba byoroshye abakobwa bati Kigali si byanga biba yoroshye ukigera nk'i Kigali ni ibihe bigerageza wahuye nabyo Kigali nyine birumvikana ntabwo horoshye ariko ikintu cya mbere nahuye nacyo i Kigali
narahuraye n'ikigeragezo cya mbere mvuga cyaho kinakomeye sibo si icyo ni ukubura icyo kurya nta bindi bishuko wigeze uhura nabyo aho ugereye Kigali ibishuko ntibyabura ariko umuntu agenda abyinda kuko urabona ugiye kwishinga iby'ibishuko n'ubuzima urimo byakugora cyane uhita ubwiza umuntu ukuri akigendera ubyitwaramo gute umubwiza ukuri kuvugisha ukuri rwose uyu ubonye ni nk'iyihe myitwarire ujya ubona ku muntu agahita ubuti rwose reka mu kuri ikomeza hari nk'abantu baza ngo usuye ryari se umuntu wenda mumenyanyiye nko muhure nko muri gurupe ukuntu cyangwa se muhure nk'ahantu runaka muhure mu bukwe muhure muri bisi ngo none se ngo tubonanye ryari ngo none se none se wa mugani kubona nta kintu yabitwaye none se waje ukansura ngo ndi igisenyi ngo ngwino nsure ibyo byose wamenya ibyo ni ibishuko se atari ibishuko umuntu wese ukubwiye ngo umusure uhita wumvamo ibishuko oya uwo muntu ntabwo umuzi muranabonana mbese mwamenye se mwamenyana gute mutabonana wese kuki atava igisenyi ngo aze nawe nawe se ujya ubimusaba cyangwa uhita umubwira uti woye ndabimusaba akavuga ngo njye byangora kuki we yumva byamugora se kuki we yumva byamugora none se yakubwira ngo uze abo wawe abaguhaye izihe kondisiyo abakubwira ko ari ihe mpamvu ki wataza uwo washaka kose aravuga ati ngwino kandi urabona hari nk'umuntu umwe twigeze guhura muri gurupe ahantu arambwira ngo none se ngo ko ndi igisenyi ngo ariko iwacu ngo nyine ni Kigali ndari mu gisenyi ngo wazaje ukansura ubanze ngo usure igisenyi avuga ati okeye kandi utekerezeho avuga ati ariko ohereza tiki urabona tiki mvani nayo ikangiza igisenyi n'indembe ahubwo uhita ohereza tiki ahubwo uhita ohereza tiki aravuga ngo se nyohereje ntuzi nawe ati wowe yohereza urebe ko ntazi ese wa mugana ku kantu kuki kabamo ni uko muzirya ni uko muzirya nimuzi muri abana babiri murya tike urumva se umuntu yakubwira gutyo nta muntu wayimuriye buriya nyine aba yaraziriwe n'abantu benshi arambwira ati se nanga icyo gihe namuciye amafaranga ibihumbi mirongo itanu kugira ngo ari mucyumba mirongo itanu ari bujyane n'indege ariko kumva nawe habajemo akantu ko kugorana oya ntabwo ari ukugorana kuko icyatumye rero ntajyayo kuko yavuze ngo nuza ngo turamarana iminsi ngahe ndamugatereka umukisi nkana avuga terekanye ivunjemo iyo minsi oya yari yakohereza se tubwizanye kure ntitubeshyane kabi ibyo mushimima byakohereza ariko ujyaho cyangwa wowe utukuraho simukada ahubwo ukamubura iyo numva nzajyayo nkahita ngaruka nari kujyayo ariko si ntiduhurire iwe tukaraba nkana tuganirira wenda ibyo bintu mubikunda turabikunda ni ukugira ngo mukure abantu muri ahantu harya agafiriti n'inkoko utaha oya ntabwo ari ibyo umuntu aba ashatse kuvuga mbese ubundi uvuze ngo yabyemera ko turi buri ahantu ari kubyemera ubwirwa n'iki se nyine kubyo bintu aribo byubahiriza kuvuye mu ntara ujya mu yindi urabona ugihura n'umuntu uhita umenya uwo ari we mugihura ugahita ubona uwo muntu uyu muntu rero ugahita uvuga ati uyu muntu ndi kubona ntagashobotse ntagashobotse uhita ubigenza gute icyo gihe hari ikintu uhita ukora ikintu ukora ni uguhita ubara amasaha ukavuga ati tugiye kuganira iminota mirongo itatu ubundi urahita umbona mu bitugu arahita akubona mu bitugu cyane nagiye ariko se wenda wavuze uti yaba ari ukugena nkagaruka nayo kubyemera biguhaye guca iki kugira ngo muganire gusa nyine ko yari tike yo kugenda no kugaruka mbese wagenda mu modoka nta na fantume tagisi vo nta na fantume ibyo bintu baba bizabahira ibihumbi mirongo itanu kujya ku gisenyi reka tubare ko yaguhaye tubare yuko unagiye urumva wowe mu nyurabwenge zawe urumva umuntu aguhaye mu mirongo itanu gusa ngo murebane gusa ni cyane akurebe gusa akwishyurire kukureba niba mirongo itanu rega no kuganira nabyo nta kandi gaciro gusa niba yabuze nabo baganira iyo yongeye akambona uzi ko ibihumbi mirongo itanu wowe ufite ukabona umuntu muganira kumuruhura mu mutwe ahubwo ni gute ni ukuganira nyine mukavuga sitori zanyu ubuzima bwanyu ibintu nk'ibyo ese iyo ubonye ubwira ubuzima bwawe ugira ngo nturuhuke niko bigenda hanyuma icyo gihe byagenze bite
arakomokoza washanda basa niho bwa tsitike waye ryo urumva na atari nk'abangaye bagiye baryiye nyine harimo abandi nyine nabo basa nk'abatameshe bagomba kuyirya da uretse ko wenda mwebwe ku ruhande rwanyu murya amatike izindi mbogamizi bari izihe turya amatike ku bahungu ku bakobwa ku bakobwa ni ukurya amatike ku bahungu ku bahungu se buriya buriya hari imbogamizi bagira ni uku wenda nko gutanga iyo tike akayirya niyo navuga imbogamizi umuntu akakwira tike ugahita uyirira ugakuraho nka telefone akayikuraho nta muntu wabikora se nta muntu wakohereza itike iyo wakoresha itike uraza ntabwo njye nkunda kugenda asa ubushatse kuvuga ko nta musore urasura yego umuntu arabasura ariko ntabwo njye nkunda gusura muhurira hano uraba umaze gusura nk'abasore bangahe umwe wenyine ah nuko agiye yoshya mushimira usufite imyaka ingahe Yes, I'm not going to get it. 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 I'm not Sumva umukobwa yakoze ku myaka mingahe? N'itanu. Nibwo aba yakoze? Aba yakoze cyane. Hanyuma umukobwa igihe ahandi bavuga ngo umukobwa yaragumye, yakaba afite imyaka ingahe? Kuri mirongo itatu. Iyo turabona umugabo wagumye? Aba yaheze ku ishyiga. Ese uyigeze utaramubona wakishingira ku muntu ku itegeko? Urategereza. Urategereza. Ese kuri cyo urambira umuntu kandi batarirandura. Nuko nyine abantu iyo bakumvise ngo ufite 30 batangira kuza bakuvuga bavuga ati umukobwa kwa yarakecuye. Yarashaje ibaze imyaka 30. Kandi twa dukuru tuba tugenda kure. Cyane. Abasore se. Abasore se. Iyo bagira 50 ntari. Ntari. Mwebwe ni mwe mubega ispadi. Ese ko badafite aho bahera twe duhera ku ishyiga ese mu bahera. Sio vizungu muna ize kuishiga ya no kumuru mga wogu saba, ya nabuzi. Kumuru mga wogu ya nyine, kura wakonga wakonze kubaribu mateki wabu. Kumuru mga teka. Unego ya wafita wakozi. Wakonga ngo ya ize wafita wakozi. Wafita wakozi si. Kwa nasi nzi mjo uko wabuka riko. Na hago baburamu na mbuku teka. Jose, nama ni nijashik. Nijashik, kaniri hinduku. Aha, tesha, tia mwaya zitichukairi. Ese ko umuntu mwari muziranye mu buhe buryo twahure kuri groupe birawe gusa kuri groupe birawe abakuyemo akanimero kawe barakwandikira aba baciye ni bose arakwandikiza kubwira ngo iki arambwira atwite ndashaka ko tuzajya twiganira se hari ikintu twahuye ngo tunyare tukajya nyandikira nawe ubuguye amusubiza oya ntabyo kugwa mu buhe bwo ku muntu utazi wese ko yarakubwiye kandi atakuzi ubwo nyine nanzi ko ari umugenzi ugendera nyine biraho nta bintu bikaze biri baravuga ngo wazansuye umusure reka reka ndavuga ati reka reka nta byo kugusura ntabwo ibyo birimo ese wenda turimo turagana no ku musozo kugira ngo wenda tukureke nyine ugera gushakisha ubwo buzima biba bitoroshye nyine kuba i Kigali gusura umusore gusura umukobwa umukobwa kuba yasura umusore hari ikintu biba bitwaye kuri abasore b'iyi minsi umuntu atabitondeye kantu kaba iyi minsi ndi kuvuga b'iyi minsi umuntu atabitondeye utabitondeye nyine urabyumva wayoshinga umushinga ni ukuvuga ni ukuvuga ko wakura n'akaga akaga kameze gake ugatwara iyo nda mbese ubuzima bwawe bugahagarara ese abasore bose kuki mubumva muri iyo sansi yo gutera inda nuko ari byo byeza nuko ari byo byeza ndetse nibwo buhemu bagira mwe nta bundi buhemu mugira ndetse kuki ubundi mwumva ko umusore wese usuye mugomba kuryama biterwa n'iki iyo ugiye gusura umusore ibyo bintu byinduhise ubitekerezo buriya rero abantu abasore b'iyi minsi koko nandi bagira ibishuko byinshi ahubwo ndagukunda rwose mbabarira rimwe tubikore rimwe ntacyo tuba nyine wabinjije wakwemera nawe urabyumva n'ubujije se atari ubujije urumva wabiteguye barabitegura ibyo bintu se
Hari umuntu wigeze kubikubwira se wowe? Ati mba yatubikorere mo. Barabimbwiye benshi cyane. Ubigenze ute? Genda mbahakane. Ase mushimiye nuko agiye. Imyaka 23 si nawe uremera. Reka. Ubu uracyari sugi mu yandi magambo. Cyane. Ejo ni kwa umuntu twaganiraga kandi ati niba akabeshye nta sugi kibahora. Nta makuru bafite. Bazayambaze. Ora yafite abantu rega bajya bazana batubwira ngo nta masugi ejo none tukabona ibintu bihinduye isura. Tukabona ibintu bihinduye isura aba bantu baratubeshye. Ba rero akajya ngo bamubwire mujye muza mwirirwa mubeshya Abanyarwanda n'abandi bantu baba badukurikiye bari mu mpande z'isi zitandukanye. Mujye mutubwiza ukuri. Ku myaka 23 agasikira cyafundikiye. Cyane. Ibishuko byose warabirenze. Narabirenze. Naho wari ugiye kugwa mu butego uvuga uti byanze. Bari bagushukishije iki? Uvuga uti hano ho byari bikomeye iyo nahikura rwose sinari kuharenga. Oya ntabwo nta kintu ntashobora kumvikisha ngo kijyamane ntabwo ubwo cyaba ari igihe. Reka. Kuko ibintu byose nshobora kubikorera nkabibona. Ubwo se ni iki washikije? Ni telefone kandi nanjye nayigurira. Mbese ubona biterwa n'icyo abo bashobora kubona baba babuze iki? Sinzi navuga ngo baba babuze ubwenge. Ubu ni cyo kintu ubundi cya mbere umuntu aba yabuze. Iyo bagushutse wabuze mu mutwe rwose aba habaye vide. Karalisa, karalisa, wakoze cyane kutuganiriza. Sinzi niba hari ikindi wabwira abantu hanyuma tugasoza. Abasore babuze cyangwa izo nkumi zabuze mu mutwe zigira inama twisoreze. Nta kundi. Abasore babuze mu mutwe nyine. Inama nabagira abakobwa bakwiye kuba maso kandi bakitinyuka. Umuntu ntaza gushukisha telefone kandi nawe wayishakisha ukayikorera ukazayibona. Gukura amaboko mu mufuka bagakora bakumva ko batagombye kurya iby'abandi ngo nawe ubwawe wakwishakamo icyawe. Abahungu nabo birinde kurushuka abakobwa rwose barakabije. Barakabije rwose ukajya kumva umuntu ngo yantereye ngo twahure kuri Facebook ngo nuko ngasaba ngo kumusura ngo njyayo ngo atantere. Abahungu bose nabo barakabije. Umuntu nta mu mutwe aba afite. Icyo gihe nyine vide kabisa umuntu. Umutwe waba habuze. Ntarebe ko biba. Oya ntabwo bihorega nta kidashoboka ku muntu. Ikintu cyose ubundi bipfira mu mutwe. Iyo wishyizemo ikintu uragikora. Iyo wakikuyemo nacyo ntacyo ukora. Inama nabagira ni ukwikuramo ubusa ubusambanyi. Bikabavamo pe bakabyihanagura mu mutwe. Byose bizagenda neza. Ubusambanyi nicyo kibi. Nicyo kibi. Nicyo kirimbuye urubyiruko. Ubundi nicyo kintu kirimbuye urubyiruko. Yego harimo n'abagabo babikora ariko tureba twebwe urubyiruko. Abagabo barakuze ibyo baba bakora baba babizi. Nawe urubyiruko rwari igihe kiba ari ikigare. Mushimima. Wakoze cyane kutuganiriza. Namwe murakoze cyane. Turagushimiye cyane. Ubutaha uzagaruke. Murakoze cyane. Ok, reka nanjye mbashimire mwarimu udukurikiranye mukomeze kunogerwa n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Abashimiye cyane amahoro y'Imana abane namwe.